Kamana you are violent. Nigeze nkundubikana rimwe uvuga ngo bwari bakajya kundubikana yishimiye kuza no reka tubere ku Mutamba. When did you lost your virginity? No. If you don't even remember because you were still young, you can't. Don't. Ikibazo nose uragera mu gutejura. Nzi cyagerageze mu gute. Amata mazi twaye mwe. Chato. Mwana yamizanye rumuntu yo gahora. Chato you. Wow, baziki. No, aranagukuta mu. Teknolojia kubikazi wo kuti. Turash. Teknolojia kubikazi wo kuri GTBT Rwanda nizera ko ukomeje kumererwa neza ahantu hose uherereye ni Claire Mbazende n'ibisanzwe ndimwe mugejande Juliet Mutamba kuri TBT Rwanda. Cameraman nawe twamusuhuje aho uhagaze udukorera ibintu gatanu kuri gatanu ikiganiro uza kukibona kitagenze neza ubwo muzabimubaze. What's wrong? Ndimo ndakura inkomere mu nzira. Oya kandi ari ndi bureberemo. Okay. Yeah. Fine. Upfa kutoyanshurira kuko ndava hano ngenda. Mutese ko ari umutwe. Ikibazo no si yari guhura. Sorry, nubundi turi kuvuga tukara abasobanurira tugiye. Guys, hano hari game twigeze gukina mbere ngira ngo mwarayibonye ariko you can see, you can tell niba turi juri cyo kozo ubugoma afite muri no minsi. Guys, njya gukina truth or dare. Urabwisanye kuruka kabiri twiskwikirana kwa piscine tunywa amazi akibyo kwa amazi wishko twakongera twikorana sha piscine was the whole mood. Yeah, right, ibintu byo kunywa amazi twaje gusaba ko harabashoboye menshi, you know. Ariko guys, nibura umukobwa n'utanywa amazi ufite ikibazo, you have a big problem. No nibura umugore byo ukabutanywa ukabutanywa amazi, you dead. So here umuntu tujya tumubaza ikibazo kandi none ibibazo man apana bya bindi kwibarishwa ngo swani muvuka muri abana bangahe batandatu ni ibibazo bya bibazo ni deep down question. Anyway, rero umuntu turamubaza ikibazo atagishubije truth adobikwemo hano kandi bikamo cyangwa undi turahire imbere y'Imana ko tutari kubeshya. Nyine ndakubashije ndidubika mu cyangwa ikibazo hari ukukira mukantusa reka ndajya nishyiramo ukanusa kandi n'ibugemo uye ngiye nacyo urashyiramo cyo kukudubikamo neza ndakudubikamo nabi nigeze nkundubikana rimwe uvuga ngo bwari bakajya kudubikana yishimiye kuza no reka tubere ku tagira tubazanye kandi nukuri kw'Imana yo mwijuru ndarahiye ntabwo ibibazo tuba tubiziranye do. Let me be the first to ask. Okay, ask. People like to start ask. Ladies and gentlemen, tugiye gutangira kubazanya ibibazo. Are you ready or not? Here we go. Juliet Mutamba, I know amazina yawe. Yes or no? Yes. Ikibazo cyabetera. Oya ngiye kukubaza nandi it was an introduction. Mama yiwe neza nabesetse. Ikibazo cya mbere. Muri relationship zose wagiye ugira. You've had one relationship. Uhora wibaza utekereza and that one relationship singiye kukubwira ngo tubwire izina ryango cyangwa ibiki n'ibiki. But hari memories uba warasigaranye z'umuntu. Tell me those two memories. Udagusabye ebyiri zonyine. Two memories. Wavuze kutabeshya. Of course, I don't have to lie. Two memories. Nibukazi. Nyine zurazi urabona hari memories nziza hari nimbi ku muntu biba byaragiye bibaho sibyo ntabwo ngiye kuvuga ngo dusharinga imbi mwagiranye inziza mwagiranye ubura nyine kumbura. Yes. Nuko basenya humbura iki ntacyo nkumva. Okay, exactly, tubwire memories mwagiranye ebyiri nziza umuntu nyine udukurikira shora nawe kwenjoying. I will take the day.
mu gatuza kugira Julie make sure ko nanjye uza gufata mu gatuza kugira ngo utantose umupira ariko amazuru bade ese uzikari nko kubatiza mani fine warandi good kre so ushize n'umusatsi umusatsi wawe nuko ugize ndabona ibi bintu bitari bwo oya nagerageje ko gufata mu gatuza ahubwo nuko umusatsi wawe sawa ndavuga mbere wakiretse bureka kiriho bavete kuko mbere nawe uri wawe njyewe sinataha nose Crea Mbazende karamba buretse Tell na ibisubizo ugomba kundi ko nishizeho nkaho nzi ko ngiye guca aha Crea njyewe tubazo tworoshye oya wige kwisobanura iyo utangiye buri kintu kigiye no kwisobanura nakabazo koroshye pe umaze gusomana n'abatipe bangahe without lying without lie cause if you lie Babette quand tu prends le téléphone là Maza wemo Maza wemo takubona tous No, tuya yesuwe ke uzakora ntabwo kujya mu mazuru oya turi mabere ko ntaki iki ntabwo ukizemo kugenda ndimo kujya mu mazuru so what njye nta mazuru mfite uretse ubusibiki oya ike Crea you cheating ushaka ko bigenda bite wow divine ibyo maze kugwa nabo ufashe utwe tubu nene buzaho pata wow oya nukuri biri kujya mu mazuru so what none se gini game biri kujya mu mazuru uraza kwipfuna nyuma sukirisitu ndacaya maze ikibazo cyane cya kabiri mwana uri gutinda ntabwo twagira bibiri gusa abantu babatizwa ndabonamo mutorohewe sigaye mirabe yo kubatizwa okay Juliet Mutamba when did you lost your virginity turashize man wabuze kuri zayininga letase I will be the first one. When was that time? We would like to know. If you don't even remember because you were still young, you can't. No. ayiwe shake do I swear to God cyachoza hadi kiri byo ndi bukubaza ntuvuge ngo nakwinga wanyiganye urabitwereka ibibazo ndabikora uko ndabikwereka tutangire. When was that? Fanyanite kandi mbere tujya gutanya nakubwira tureke umuntu ajye yidubika urabitanga ko nawe ndi mukudubika fata byanyabyo kuko ntunyanduza ikintu cyose urageramo gute Julie none se cyageragezemo gute amata amazi twayanyweye shagera ntabwo ndi kumugezamo ako kana ngo ntabwo kari kujya amazi anyway the second question but come on scolding hello ndi mu kiganiro sheri ndahita muhamagara the second question ntushaka ko witeguye gusubiza aha bwa mbere uca inyuma y'uwo mwakundanaga byagenze gute ntabwo nigeze mushima ntabwo mvuga mukundana muri relationship zose bigeze kugira ni rya uca inyuma uwo mwakundanaga niko nanditse byagenze bite tubwire muri make mu ncamake urugero rwo guca inyuma rwagenze gute
mu rero mu ndebe shoka mu mbwira urugendo rwo gucana inyuma ukuntu bwari rumeze kuko amazi narebye ngatsanga ntabwo ari ibintu byoroshye ariko sindi bubyite ngo ni nko gucana inyuma because I was nigaga mu wa gatandatu right? Yeah, mu wa gatandatu sasa ariko kundi amour scolaire if I can say that fasha time yaye kumbana sindi mpamvu numva twigize abanyamerika izigaho mu Rwanda bajya bazibona bagataha bana bakuyeho urumva nigaga 6 twenda kurangiza and koko ndi ukundana n'umuntu mukiri mu kigero kimwe so at that time I met someone ndangije uri kumva ubwo bya bindi bya muri scolaire biba byaravuyeho ntabwo ubuzi ntabwo twakatiranye uwo bitwaga ko dukundana but ubundi rwaga mbabwira the crush one nyenge kuguha story he was crush yeah none se ubwo sinamucita inzo wundi nibyo ngiye kuvuga comments he was my crush okay so rero ukuntu byaje kugenda ubwo ngo ntabwo twigeze tuvuga ngo turakatiranye cyangwa ntabwo dukatiranye but I met that person and he was my crush and the way I cheated on him I think we kissed. You kissed. But we are doing a show in Kinyarwanda. I don't know why. Why are you going no, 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 teacher kusho kwa wacha. Yeah. Okay. Sinzobere Claire. Mbere mbaze. Reka ndebe kimwe gwasi okay. Bibiri. Okay. Akako karoroshye rero tukadusangiza. Ambese. Nukuri reka njye mitansi bibingi bitagira. Buri muntu wese mu buzima bwe bwa buri munsi especially umwana w'umukobwa aba afite ibanga atigeze n'izina ry'Imana dore ngiki baburetse bikinyereka kuko ntabwo uzi ko ibanga ngiye kuri kubaza sari ryane nawe ukimbaza sawa to kuko nanjye ndabikwereka aho nabyanditse aba afite ibanga atigeze asharinga with anyone especially ababyeyi be iryo banga ni irihe ababyeyi Boro ugize ubwoba se ngo ntashere inzu husband. Ababyeyi of course nago nk'ibintu bya related to apana warashakanye. Oh yeah, mbere nyine nk'ibintu bijyanye no kwenda ufite umukunzi ariko ijambo warugiye kuvuga mbere nibyo ryari ryiza. Nyine byari bishobora do onodo dufite mudatemaye. Urumva ubwo sibyo nibanga kuvuga ati wenda ngo kirere mfite boyfriend of course kuko mama waraga mbaza se nta muntu nashwita that's nyine bigomba kubaza nyine iryo ni wowe bifata nk'ibanga se kuba utabwira umuntu ufite boyfriend si ibanga se nese kare ngombwira mu basi nk'urugero rw'ibanga mvuga ko ngubwira ko ndabona utanyuze ntago nanyura uko nawe urabizi aho byese amabanga kabarime umubyese unimubwirira bari soke niba ari iryo jya we naga iryo byonyine nyine ababyeyi ikintu gihe ntabwo twajyaga tuganira byinshi n'ababyeyi banjye singiye kwirarira ariko nshaka nko mu kiganiro ukuntu nsanga nawe byishwe tuganira nyine ibintu by'ibano urumva nyine ibintu ukora baba bashyizeho televiziyo yari bakabereka wabyishimira nyine twatuntu ukora tw'umwana cyane cyane nk'umwadolescente muri umwadolescente ntabwo nyine watubwira ababyeyi niba warasomanye tuntu nk'utwo nyine ntabwo wabibwira umuntu rero biro nyine kugira ngo mbisone neza ni ibintu bijyanye n'ama-relationship kuko batekereza ko hari ushobora kuba narakundanye nyine nk'uzi tu I know abagiye baba bumva umwana waba ari innocent ask me yeah. The third question, ni cha kindi nyine still. When did you lose your husband? Oh, yari kinyereke. Kiri heza. Kiri. Oya kiri he. Kenda kwiya ya gushaka igisa. Ndahaye ukagende muri kamera. Kiri he. Fine. Sawa. Nta kibazo. Twese turabizi ko nta muntu uba utagira defo. Sibyo? Ntabwo hari umuntu utagira defo. Ntabwo bishoboka nyine. Okay, tubwire defo ya boyfriend wawe. Mbishise. Mbishise na nyoko. Zira bishobora kuba abanyakristo. Nese telefone yawe nziza. Neze we kucyo wongeye ngo mbi. Nyine no kujya gusobanura uragari. Bubone sekunde nayivuga we. Yivuge. Defo.
nta defo nziziho n'undi defo ni defo zangumi bankubise ubanza noneho wari bushyireho imigeri defo mbi. What are you saying? Come to me. Hari uri kwibuka? Baby. Njye hari amadefo y'umugore nta kintu cyane. Utabizi. Come to me, what I say. We're shut down. Baby. Come to me, baby. Come to me. Come to me. I'm here for you. Nose ubwo ubaye nyine ntayigukoze. Nyine hari utuntu bitwa defo. Nuko kuna uri kumwe ngo rutuntu bo bitwa ngo tubanga ariko kumva atari defo nyine wa sharing abantu. Buri muntu wese ku isi somaze kumva ko ubyemera yuko agira defo. Nyine defo sizabura ariko utuntu turaho turi simple cyangwa kukubwira ati ashobora kuba kuri njye cyangwa. niko naye kukubwira ati ashobora kuba wenda ampamagara kenshi bishoboka kandi ngiye bikambangamira. Ubwo siyo ni defo. Claire wavuze defo. Ni ntayo. Nutwo nyine twito. Bese shere wawe nta defo agira. Tuvuge rero tuvuge. Si defo ngwajije tuvuge. Sikwaza abantu ngo ndi diro je vagine. Ndashobora kuvuga defo. Kambe mama muyeri yiteguye kwidubika. Tuvuge. Toy. Come to me, baby. Come to me, baby. I'm ready for you. I'm ready for you. Shantaye. Ni umva nibyo byo kuvuga byo kumamagara cyane ntago mbyanga. Claire, uretse kwiyeskiza niba utari buvuge idubike. Yaje kwiduka icyo ya kabiri. Ngiye maze kwidubika zingande. 3. Mwana yamizanye n'umuntu yo gahora. Shajuri yo. Wamaziki. No aranagufuta mu rugo. Ufashe mu Zoya amazi cyari mu mutwe uraho ubutindi bwa mu mutwe hari amazi shizemo wenda ko kantu kubutindi sinzi impamvu kavuze sinzi niba wenda wabashije wumvaga uyu mwanya mwiza no kumbwira ko uri umutindi ni igihe wari ubimaranye nta ribi. Okay ngombaza cyakare ariko se n'umwana baby Icyakatu ubuletse nshaka ibibazo. Okay. Icyakane. Kambe ni cyangeza kwitega gufata ijosi. Ikibazo cyo kumbaza cyose njye ugisubiza. Sinojya kujya mu mazi. Yes, you asked wabambajije go ndasomanye n'abahungu bangahe, right? Waryamanye n'abahungu bangahe before you married daddy? No. Wajya kumbaza iby'ibisomanye. Kibe cyo kibazo kizabereye. Akira notebook. Ni nacyo cyambere nuko nagitindije. Utabureba n'ibindi. Ndashaka pati tuye kira kiganiro no ikajya hanze reka maze ubwire yishimye ahamagara tatine bakiza ni basi yayinjanye impande uri kubibona truth there yes there baby let me take you simubonye umunota wose maze mu mazi simubonye sawa cyajuri mu bintu uzanareka gukora harimo gukabya nta munota maze mu mazi wadubitsemo dusubize icyo ko wacecetse mu munota amazi wo mu mazi ukaba ugihumeka terwa n'amafunzo wakoze sorry icyanyuma ngeze n'icyanyuma isiko yatondeye kumaze se ngeze ku cyakane deje umaze kumaze kandi ndacyafite amazi abiri yo kundubikamo amazi abiri shaka umwana n'umwana nose ngiye ko nsigaranye ikibazo kimwe nasi so watangiye umbaza bakubara nankubita nabajije ibibazo none se cyanyuma tubanza atari bugise ayo yakarushye akanabwo bw'idubika wose nakubaza ikiye muri ibi kumana byose byoroshye koko hakomana nk'abimfura nk'abinyangamugayo wabayimfura uvuga ibyo gucana inyuma uno ubishyira no mu kinyarwanda kibi ntabwo biri gucana inyuma
ikosa wakoreye umukunzi wawe utigeze umubwira ni irihe ritubwire the one we are with cyangwa uwo ari wese ariko byaba byiza utubwire currently information kuko don't tell me ngo nakosa urakora kereka nimba mwamenya harimubwiye ubwo nyine bangohesha umukunzi wagiye kuitubwira kuri kamera uvuze ibanga ikosa sorry ikosa nyine nta na rimwe ntamubwiye kozi niryo natinze kumubwira nararimubwiye ikosa man nyine ugeze muri noze ikosa kuva winjiye muri relationship the one we are together yeah oya kuva utangiye urabikiriyarinze ati byaba byiza tugiye current then the current one ikosa naba narakoze natinze kuri mubwira ariko ndarimubwira sawa ngaho bazi ibyo bazanye akantu mubanzane n'agafasha no mu mutwe karoroshye nugurira ngo uja kudubika ubwo reka benyigize bigeze ukundana n'umuntu ukicuza nyine ukicuza impamvu mwakundanye mwanamenyanye yego si cyane mananje ibyanyuma bica amazuru n'ubwo nacitse reka sote niyo mpamvu urengeye gushyiraho tubwire nirihe banga ryawe uzi ryawe ku giti cyawe udashaka ko abandi bantu bamenya wiyiziho gusa nyine ntabwo narivuga ko mba nigeze ko ndajya mu mazi of course hanze ko naribabwira ariko ino game bwa karindwi noneho tuzaza tuzana n'urusenda dushyiremo hano sawa cyo nzagukorera kirero nyiteje sura ibibazo wanditse rega ni nawe wantego uburyo bwishime ngo noneho bundi Julie mu kwandika ibibazo ajya buwanyuma nyine gutinda kujyanze kwego noneho yagaramye hakiri kare ndavugatinda ubwo rukiri burashura iriya migambi mibi wapake mu gatuza ukareka cyo kwaso tugende wamyegerejeho bakaza ukuntu ujye ntabwo uri kucyamara kirukabije tugishyagamo akantu gace konyine iki umuntu atambaje murabibagiwe enve trura yese tango ubuye umuntu ashobora kuvuga ngo ntumubabarire wari kubyivugisha rero kugira ngo mubabarire yeah thank you 3 times guys nabonye ko it was very fun nubwo nyine akira afite ubugome mu kubaza umugore ukubaza ufite ubugome mu kudubika ugoze nibe nanjye nabaza sinic ariko we wakica nakwica uzi ko wabashe bamuruta mu mazi ese ndi marine ku buryo nshobora kuresista anyway guys thanks for watching this ushobora kubikora nawe wenda mu gihe muri mu rugo n'abashuti ariko ntuzabikora uri under 18 ngiye kuvuga utazasanga utwana dudubika cyane ko nta n'abantu batureba by the way turashimye cyane rero. Thanks for participating and asking me tough questions. Thanks for being with us. Mwakoze kuba mwabanye natwe. Turakunda cyane rero TBT nk'isanzwe. Ciao. Uba ifite indi day twakora wenda taramaze ikikakaye none. Nyine yarimo kwicana. Itakica umuntu. Ariko kurya umuntu ashobora kwitinya ku buryo ayikora akavugisha ukuri twandikira wanagura ama t-shirts cyangwa se Lacoste murana ko abantu baje batubwira se na Lacoste guys zirahari kandi urabona ko ziri VIP ntago ari ibigambo binini you see ku buryo n'umuntu ashobora kutamenya ibyo nta nubwo zifamily yanjye ariko akunda uba wambaye t-shirt ugicama kabona banditseho ngo I love America cyangwa ugatinya nko kwigera mu kazi kubera nyine ibigambo byanditseho bitwika cyane kandi akakari nako ushobora no kwijyana muri beho wakora muri beho anywhere beho wenda ariko tubyibara simbizi ariko wajyana ahantu yakuruhuka ku munsi nyine harya siporo iracyaba ku bantu bakora muri leta sabikuyahari nyine ahantu ubona ukeneye nyine relax. Thank you guys, we love you so much. Bisous.